wigeze utekereza guteka ugasanga wenda nta mwanya ufite. Uburyo rero ngiye kukwereka bwo guteka umuceri ni uburyo uteka umuceri ubitekiye mu nkono imwe bitagusabye guteka uburisho. Ni umuceri uryoha, uhora guteka kandi wuzuye intungamubiri. Ikaze kuri mwese. Mu guteka rero ubu bwoko bw'umuceri butekanye n'imboga, turakenera umuceri. Umuceri ubanza kuwutoranya neza, kuwukuramo imyanda, warangiza ukawuronga neza, ukareka ukumuka. Turakenera inyanya. Inyanya ziseye ziba nziza. Ushobora kuzisya ukoresheje blender cyangwa se ugakoresha rape cyangwa pasuwari. Turi buze gukenera kandi imboga zirimo karoti, ugenda ukatakatamo ntoya bitewe n'uko wifuza iyo forme. Ushobora gukata uruziga cyangwa se udukibe. Turakenera intoryi, dukenere igitunguru gitukura. Urabona ko izi mboga harimo karoti, intoryi, igitunguru, ni imboga nziza ku buzima, ni imboga zuzuyemo intungamubiri, kandi ni imboga zidufasha guhangana cyangwa se kurwanya indwara, kwirinda indwara. Ikindi rero turi buze gukenera muri iri funguro ryacu kugira ngo rize kuba risa neza kandi ryongerwemo icyanga ni sauce tomate. Sauce tomate ndi bukoreshe ni ubwoko bwa sorghum. Ushobora gukoresha iyo wabasha kubona iyo ari yose, murabizi ko hariho amoko menshi ya tomato paste. Hanyuma rero mu gutegura iki gikoni cya none cyangwa se ifunguro rya mu gitondo, iyo umaze kubona ibyo birungo, ikintu ukenera ni amavuta yo guteka, isafuriya ndetse n'umuriro. Ufata ya safuriya ukayishyira ku ziko, yamara kumuka ugashyiraho amavuta yo guteka, amavuta y'ubuto yo gutekesha, ugategereza ko ya mavuta ashya. Ayo mavuta rero yamara gushya, ari na kugenda uyakwiza mu ndiba kugira ngo abashe gushya neza, ndetse bize gutuma wa muceri wacu udashirira, bize gutuma wa muceri wacu uburyoshye ufite icyanga. Twongeyemo intoryi. Turahera ku ntoryi, nazo tuzireke zibanze zishye neza. Ugenda rero ukoresha akamamiyo ukavanga za ntoryi na ya mavuta, unyuzamo ugapfundikira kugira ngo za ntoryi zishye neza kandi ucunga kugira ngo zitaza gushirira. Intoryi murabizi ko ari ubwoko bw'imboga nziza cyane, wenda ukeneye uburisho ushobora kuzikoresha uteka isosi y'ubunyobwa cyangwa se ugateka isosi y'izo ntoryi iri kumwe n'izindi mboga, ariko noneho uyu munsi ugiye kuzishyira mu muceri. Yego. Turakomeza rero tuvange kugira ngo za ntoryi zishye, nitubona zimaze gushya iyo zihiye zihindura ibara. Ntabwo ari ngombwa ngo uzihate kiriya gishishwa cy'inyuma, nta kintu kiba gitwaye, nayo intungamubiri nyinshi ziba ziri. Hanyuma rero iyo ubonye zatangiye guhindura ibara ni ikikwereka ko za ntoryi zahiye. Turashyiramo na cya gitunguru gitukura, ushyiramo igitunguru gihagije. Hanyuma tuvange kugira ngo nacyo gifate amavuta ndetse kinashye, ariko cyo ntabwo utegereza ko gishye cyane kubera ko byose biri buze guhera ramwe na wa muceri tugiye gutekana n'izi mboga. Urakomeza kuvanga rero kugeza ubonye naho cya gitunguru cyamaze gufata ku mavuta. Kandi iri funguro iyo uriteka wirinda guteka ku muriro mwinshi, uteka ku muriro uringaniye kugira ngo tutaza kuza gushiririza rya funguro ryacu dutetse. Urabizi ko umuceri utekanye n'imboga iyo utekesheje umuriro mwinshi bihita bishirira bitarashya. Hanyuma rero turongeramo za nyanya ziseye. Wafashe inyanya urazironga neza, uzishyira muri blender urazisya cyangwa se ukoresha rapu urazirapa cyangwa ukoresha pasuwari kugira ngo ubashe kubona iyo sosi imeze gutyo ubona y'inyanya. Kimwe nuko ushobora gukoresha agasekuru ukazisekura mu gihe utabashije kubona ibyo bikoresho byose. Mu gihe uri ahantu nyine ibyo bikoresho utabifite, wafata n'agasekuru ukazisekura kugira ubone ko ziseye, nibyo biba bigaragara neza muri uyu muceri. Kandi izi nyanya ni nazo ziza gutuma wa muceri wacu ubona ko ufite nyine usa neza utukura. Turategereza rero akanya gato ari nako tugenda tuvanga kugira ngo na za nyanya nazo zishye. Nk'uko twabonye ko intoryi zahiye, igitunguru cyahiye, reka noneho tureke na za nyanya zishye. Uko zigenda zishya ni ko wa musosi ugenda unafatana ukabona ko usa neza cyane. Hano rero twongeramo tomato paste cyangwa se sauce tomate,
ariko ushobora kuwashyizemo inyanya nyinshi, sauce tomate na gibari ari ngombwa. Gusa ahangaha twakoresheje kimwe cya kabiri cy'inyanya twari twaseye, niyo mpamvu dushyiramo na sorgatom kugira ngo yongere rya bara risa neza rya wa muceri wacu. Yego, turakomeza rero tuvange, tegereza akanya gato cyane, tureke za nyanya zishye ndetse na ya sauce tomate ishye. Turategereza akanya gato rero ariko tugenda tuvanga kandi dutetse ku muriro uringaniye. Urabona ko hano byahiye, turaza rero kuhita dukora iki? Iyo ubonye sauce tomate ihiye, inyanya zahiye, igitunguru cyahiye, intoryi zahiye, sauce imeze neza cyane, twongeramo umunyu uza kubiryoshya. Hano ushobora kongeramo black pepper, ushobora kongeramo tungurusumu, ushobora kongeramo tangawizi, bya birungo nyine bishobora kuba byahumuza uyu muceri. Ushobora gushyiramo curry powder nayo iba nziza mu muceri. Ikirungo cyose ukunda mu muceri hano ushobora kugishyiramo kugira ngo bize kuryoshya wa muceri wawe. Hanyuma rero wa muceri twamaze kuronga, turawufata tuwushyire muri bya birungo cyangwa se muri ya sosi tumaze kubona ya za mboga twamaze gutegura. Ushyiramo rero utarimo amazi, ukabanza nyine ukavanga uyu muceri n'ikirungo tumaze gukora. Reka tukite ikirungo nuko ari imboga. Hanyuma wamara kuvanga, wabona ko wa muceri ugenda nawe uhindura ibara ari na kugenda uhura na za mboga, nikigaragaza ko umuceri wacu uri buze kuryoha. Nikigaragaza ko umuntu utetse rwose bitaza kumugora kugira ngo arye neza. Ni isafuriya imwe tugiye gutekamo cyangwa se imboga ziri mu muceri cyangwa se umuceri udakenera uburisho. Yego, turakomeza rero tuvange ku muriro mukeya witonze kugira ngo za mboga utazishwanyaguza kandi utaza gushyira umuriro mwinshi bigashirira. Uruhande uteka amazi agashya neza niyo turi buze kongeramo muri uyu muceri kugira ngo imboga zacu zitaza gusubira inyuma ukoresheje amazi akonje. Dukoresha amazi ahiye, uteka amazi ku ruhande agashya rwose akabira, hanyuma akaba ari wongeramo muri uyu muceri. Iyo amazi yabize byoroshya wa muceri kugira ngo ushye byihuse kandi bituma ushya udatinze cyangwa se ngo upfube. Turashyiramo amazi rero ribuze guhisha wa muceri, twongeremo za mboga za karoti. Impamvu zishyiramo nyuma ni ukugira ngo za karoti zacu tuze kuzirya nyine zigaragaramo zitashwanyaguritse. Nabizi ko karoti ziroroha kandi karoti ntabwo ari imboga ubundi zo gushyira cyane mu mavuta. Turakomeza tuvange rero ahangaha. Iyo umaze gushyiramo amazi wirinda gukomeza gukozamo akamamiyo kugira ngo wa muceri utaza gushirira, ahubwo ugacanira. Uracanira ku muriro muke, ugapfundikira ugacanira kugira ngo utegereze ko amazi aza gukamamo. Iyo amazi akamyemo bitewe n'uko umuceri wabanganaga, ukora igipimo cy'amazi bitewe n'umuceri uko wanganaga cyangwa se n'ubwoko bw'umuceri. Ntabwo nakubwira ngo ni ibikombe bingahe mu gikombe kimwe cy'umuceri kuko ushobora gukoresha umuceri utandukanye n'uwo nakoresheje ugasanga nyine ikigero cy'amazi ntabwo bihura. Uko usanga upima amazi yakoresha muri ubwo buryo ubundi utegereze bishye twarure rya funguro ryacu ritaza kudusaba uburisho. Uyu ni umuceri uburyoshye ufite icyanga, ni umuceri urya ukaryoherwa, ni umuceri udakenera uburisho. Ku muntu rero uvuga ati nta kanya mfite ko kujya guteka amasafuriya menshi, wateka uyu muceri ndawukurangiye rwose, ndawugushimiye. Ni umuceri mwiza, kereka wenda kuri abantu bakunda agasosi ushobora gutegura isosi y'inyama ku ruhande ugashyira muri uyu muceri, ariko ubundi ibi rwose biba bihagije kugira ngo urye neza, urye umuceri uryoshye kandi urye umuceri wuzuye intungamubiri. Yego, hanyuma rero reka twarure mbabwira nti karibu ku meza, rero karibu ku meza turye turyoherwe. Nkubwira ko hari amasomo menshi atandukanye kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Niba utarakora subscribe reka musabe ukore subscribe kugira ngo utazacikora ibiganiro by'ubutaha. Ndabashimiye.